amaze iminsi atwitinga ibintu bipfobya jenoside, kandi mu by'ukuri wareba ubivuze ukabona ari umuntu wagakwiriye ahubwo kuba ahagaze mu mwanya wo kuba hari ibyo yagakwiriye kuba azi by'ukuri, ndetse wakurikiza ikigero cye, wakurikiza imyaka afite, wakurikiza ko no mubo twibuka uno munsi banabaye n'intwari nkaga twiringiye Imana, ari abantu yahuye nabo, yabanye nabo umunsi ku munsi, wajya kureba ugasanga ibintu arimo kwandika gutwitinga ni ibintu by'amahano, ni ibintu by'ibinyoma, ariko ahagarara ku maguru y'abiri akabyandika nk'umuntu wahabaye, ku buryo umuntu aramutse akurikije imvi agakurikiza ko ari umuntu mukuru, agakurikiza ko ari umuntu wagakwiriye kuba ari inararibonye, ashobora gufata mu kuri. Urwo ni urugero rworoshye rugaragarira uwo ari we wese ushobora, kuko twese abari kuri ino space dushobora no kuba twasacinga tukareba nk'ibyo bintu uwo twagira mungu yatwitinze kandi akomeje gutwitinga, aratwitinga mu Kinyarwanda, agatwitinga mu Gifaransa, ashobora no kubitraduiza akabishyira mu Cyongereza, ku buryo ubibonye ashobora kubifata nk'ukuri. Ibyo rero tugarutse ku by'abahanzi, abahanzi tugira amahirwe yo kuvukana impano yo kuba wagira ijwi ryiza, kuba washobora no kwandika amagambo wanyuze amatwi, yanyuze imitima y'abantu, ukaba wagira abagukurikira benshi. Rimwe na rimwe tutabyitondamo tugakeka yuko bitugize abantu barenze kuri ubu, biri mu bigize icyaha iyo urimo gupfobya jenoside, cyangwa iyo urimo gukangurira abantu kuyikora, cyangwa niyo urimo gukangurira abantu ibindi byaha ibyo aribyo byose, ngira ngo ejo bundi duherutse kubona mugenzi wacu ukoresha zino mbuga nkoranyambaga yitabye RIB kubera yuko yakanguriye abantu guhohotera abana, nubwo wenda washobora kuba yarabikoze atazi uburemere bwabyo. Hanyuma navugaga ngo iyo umuntu yamaze kumenyekana aba agiye mu ruhando rw'aho ashobora kuvuga ikintu yaba kina yaba gikomeje kikaba gifite abandi bantu benshi bari bugifatireho urugero cyangwa bakagifata nk'ihame. Bityo rero igihe icyo ari cyo cyose tugiye guhanga twinjiye muri studio, dukwiriye kumenya ko ijwi ry'umuhanzi rimeze nka kwa kundi mu Kinyarwanda bavuga ngo umutavura ururimi ngiyo waciye ikiziriko kuwutangira biragorana. Sinzi neza niba umugani wiciye neza, ariko ikigaragara ngo iyo ikintu giciye ku rurimi rwawe kigasohoka, kugira ngo kigaruke, iyo ari ikintu kigucitse kikaba ari ikintu kigiye kwangiza, kikaba ari ikintu kibi, kukigarura biragorana. Rya bintu bavuga ngo umanika agati wicaye wajya kukamanura ugahaguruka. Uno munsi nkeka yuko umuntu uwo ari we wese, duhere kuri wa wundi wavugiye ijambo ku kabaya agakangurira abantu ngo kwica Abatutsi ngo bakabasubiza ngo bakabacisha muri Nyabarongo no mu Kagera bagasubira ngo aho bavuye, uno munsi nkeka ko aho iryo jambo ryamugejeje uramutse umusubije ku kabaya abaye ari umuntu uzi ubwenge ntabwo yakongera guhitamo kurivuga. Ni nayo mpamvu ari byiza ko dukoresha umwanya nk'uyu nguyu tukongera tukireba twebwe nk'abahanzi, igihe icyo ari cyo cyose ufashe umwanya ugiye muri studio, ugiye kujya imbere ya mikorofone, imbere yawe hari computer iri coding ibyo ugiye kuririmba, ukaba ubizi neza yuko numara kubiririmba bizajya kuri flash, ukaba wabya uploadinga kuri internet, ukaba wabishyira kuri radio abantu bakabyumva, tujye tumenya yuko ari wa mutavu w'ururimi ugiye guca ikiziriko. Bivuze ngo ikintu tugiye kuririmba, ikintu tugiye kuvuga, haba kuri social media, haba kuri radio, haba kuri televiziyo, nibyo abantu bariyahura wa mugani umuntu ashobora kubyuka uyu munsi akavuga ati ngiye kubivuga ikiba kibe, akaba ari cyo kintu yitumye gukora. Icyo gihe ni byiza yuko umuntu yajya ajya kubikora azi neza ingaruka zabyo, ariko kwa kuba umuntu yikiniraga, ni byiza ko ikintu icyo ari cyo cyose tugiye gukora twaba tugikora dukomeje ari mu rwego rw'ibihangano, twaba tugikora dutanga ibitekerezo nk'abandi, twaba tugikora dutanga ibitekerezo ku kintu runaka cyavuzwe n'abandi, igihe icyo ari cyo cyose ufite umubare munini w'abantu bashobora gusoma ibyo wanditse bakabihuza n'izina ryawe n'ishusho yawe na
byiza kubyigaho umuntu akareba ko bitari controversial, umuntu akareba yuko nta bantu birimo gusukira mu bibazo cyane yuko ushobora kuba wicariye ahantu bya bindi bahoze bavuga by'abantu bashobora kuba bari anonymous agafata izina rye akaryita ukundi agahita ajya kuri Twitter akajya kuri Facebook. Mbere yuko aba umuhanzi ni umuntu ufite umuryango avukamo, ni umuntu ufite sosiyete uwo muryango ubarizwamo, ni umuntu ufite igihugu iyo sosiyete arimo ibarizwamo. Nyuma yo kuba twifiteho inshingano dufite n'amahirwe yo kuba iyo mpano Imana yaduhaye tuyibyaza umusaruro ikadutunga, iyo mpano dufite n'inshingano yo kuyubakisha ya sosiyete turimo, yo kuyubakisha wa muryango turimo. Buriya iyo umuntu afite impano yo kuririmba, iyo umuntu afite impano yo kwandika, cyane cyane buriya ni impano y'itangazamakuru, ntabwo ari impano zacu ku giti cyacu. Ngo avuge ibyo ashaka. Umuntu azareka kuvuga ibintu atitaye ku ngaruka za ariko ntabwo risanzu wawe. Urakoze kumanura utanze, turagushimiye kandi twishimiye kuba turi kumwe nawe muri iki kiganiro. Nubwo byadutengushye ugerageze kuzamuka, turi kumwe. Ubuhanzi ni kimwe mu byakoreshejwe cyane mu gutera inkunga, gushyigikira cyangwa se gukwirakwiza amacakuri ndetse no muri Jenoside. Navuga nk'abahanzi benshi tuzi bari bakomeye bagiye bakora indirimbo zishishikariza abantu ku amacakubiri, twumva indirimbo za Bikindi, hari abanyuramatwi, ndetse hari n'umuhanzi naganiriye nawe yarimbaga indirimbo z'urukundo, ndamubaza nti ariko kuki nawe yari yarimbye indirimbo ya RTLM? Arambwira ati twebwe baraduhamagaye baduha amafaranga ntidukore indirimbo ya RTLM. Urumva ko hariho harimo ibintu byinshi bigaragara. Hari ababikuranye barakuranye umutima nyine w'amacakubiri, ariko hari n'abandi bagenderaga ku gitugu cy'ubutegetsi bwariho bubashishikariza amacakubiri. Ariko noneho hakaba n'abahanzi bandi tujya tunibuka bakoze ibihangano byiza ariko ndetse bakanabizira. Hari nk'indirimbo ya Ruti Bizimana yavuga ngo uzaze ngo umukecuru agushaka, yiririmberaga akaririmbo ariko yarabiziraga bati wavuga ngo ninde uzaza. Hari Karimira Rodrigue yarenze ati uzanye rugaruko bari joro twasuko turi turagukumwe. Iyo ndirimbo baramututeje cyane. Hari Rugamba yigeze kuririmba ngo agaca yivugira, yarapfiye ari ubutumwa bundi yatangaga, nawe yaratutije kubera izo mpamvu. Noneho umuntu akaririmba aririmba ibintu byiza ariko bo bakabibonamo ibindi. Ni ukuvuga ngo hari abahanzi baririmbaga noneho bakabakeka ibindi bakaba babizira, ariko bakaba n'abahanzi babikuranye ndetse n'abahanzi bagenderaga nko ku gitugu kuko yari ubutegetsi bw'amacakubiri bwabigenderagaho. Ubwo rero njyewe nkaba navuga nti mu by'ukuri navuga ko abahanzi bahesheje isura mbi ubuhanzi, nk'uko mugenzi wanjye Dr. Tom Close abivuze. Ubundi muhanzi yagakwiye kuba ari umuntu uzi ko yahawe impano n'Imana. Njye ariko yavuga ko ubundi muhanzi burya umuntu abuhabwa impano ahabwa n'Imana, kuko ntabwo ari abantu bose bafite impano, buri wese akaba afite impano undi afitiye. Noneho iyo uhanze neza igihangano cyiza gitanga ubutumwa bwiza, akenshi ugira abagukunda ndetse cya gihangano kikaba kayiraka kagana imitima ku buryo bworoshye, ku buryo ukundwa n'abantu benshi. Iyo ukunzwe n'abantu benshi
ni ukuvuga ngo nibyo bahaye nibyo bafata. Iyo biba ari biba roha birabaroha, ari bibambukana birabambukana. Yongereranya ubuhanzi mu by'ukuri nk'ikiraro gitinze neza. Iyo ikiraro gitinze neza abantu barambuka bakambuka bakagana iyo bajya, ariko iyo gitinze nabi ujyaho ukigendaho kigakuroha. Abahanzi rero bagiye bahanga ibihangano mu by'ukuri bikoreka abantu bikabashora mu bwicanyi, ku buryo usanga mu by'ukuri abahanzi hari abahanzi baduhije isura mbi. Akaba ari nayo mpamvu abahanzi b'ubungubu mu by'ukuri dufite umukoro munini wo kugira ngo duhange ibintu bifitiye akamaro abantu, cyane cyane duhere kuri aya mateka ya jenoside. Buriya yendagenana navuga ko muri imyaka ya 29 tumaze, mu by'ukuri hari ibyiringiro dufite by'uko yisubije amaso mu kareba muri cya gihe muri 94, 95, 96 uko ubuzima bwari bumeze, ko ihungabana ryari rimeze, ko igihugu cyari kimeze, ukareba n'ubungubu mu by'ukuri ntabwo abura kugira ibyiringiro byo bisaba kugira ngo twese dushyireho akacu. Iki rero na hariho ibiganiro bigenda biba hirya no hino, hariho ahantu bibuka hirya no hino, hari ibikorwa byose bikorwa, noneho hakaba n'amahugurwa. Ni byiza ko abahanzi twese twajya, ese abahanzi baba bitabira ibyo biganiro, bitabira amahugurwa, ese iyo abantu bagiye kwibuka bajyayo, ese mu by'ukuri kugira ngo umuhanzi, niba ari umuhanzi ufite impano ituma ashobora gusakaza ubutumwa bukagera ku bandi, ukundwa na benshi, ni byiza ko nawe ugira imyumvire myiza ku mateka y'igihugu kugira ngo uvuge ibintu koko wigishe. Kuko birashoboka ko hari umuhanzi ushobora kuba wajya ahantu cyangwa umunyamahanga akakubaza yenda ati tubwire jenoside yageze ite mu Rwanda, tubwire, akagira icyo yamubaza, ese wamenya kwisubiza? Ni uvuga ngo niba uri umuhanzi, ni byiza ko twamenya neza amateka ya jenoside. Ni uvuga ngo jenoside yateguwe ite, yakozwe ite, ingaruka yadukuruye ni izihe, noneho mu kumara kumenya neza ububi n'urugendo rw'aya mateka y'u Rwanda, akaba nibyo biduha kuba twamenya icyo gukora no kubaka imbere heza. Reka njyewe ndashima intambwe imaze guterwa, abahanzi b'ubu bagerageza kuririmba ari benshi kandi bakaririmba kuko bavuga kuri aya mateka, ariko tubaye benshi cyane cyane abahanzi bafite izina rizwi bakunzwe, baramutse bavuze kuri aya mateka, baramutse badufatanyije, tekereza ko yaba ari umusanzu ukomeye kuko byatugeza heza. Ariko intambwe imaze guterwa ni nziza, ariko ni byiza ko umuhanzi ufite impano yo guhanga, ukundwa n'abantu, ni byiza ko aba ajijutse. Kuko iyo udafite imyumvire ku byo ugiye kuvuga, ni naho umuntu ashobora kugukoresha ugasanga ushobora kujya no mu bindi, ariko iyo wisobanukiwe tekereza ko ari byiza. Ikindi, dufite igihugu cyiza turirimba, buri wese afite ubwisanzure akaririmba, ariko ntekereza ko mu gihe cya mbere muri leta ya mbere nta bwisanzure bwabagaho, kuko hari abenshi babiziringa barimbaga indirimbo ugasanga kandi ari indirimbo zizukazira, ahubwo bagashyigikira abaririmba indirimbo zijyanye n'ubwicanyi. Mu by'ukuri nashima intambwe imaze guterwa n'abahanzi, ariko saba abahanzi tugerageze dufatanye, turirimbe ibitanga ubutumwa bwiza,
kuko burya n'ibindi byose bibaho ibyishimo bibaho abantu barabura bagasabana ariko buri cyambere tugomba kubanza kubaka no kubaka ikintu kijyanye n'ubumwe bw'abanyarwanda tukubaka urukundo twirinda amacakubiri tukarwanya uwo ari we wese wakongera kudusubiza mu kibi twavuyemo abahanzi rero dufitemo uruhare rukomeye cyane kuko turi dufite ijwi rigera kure ni tubishyizemo imbaraga ntekereza ko byatanga umusaruro tuva ariyo nama natanga murakoze.